Muri iyi minsi nabyo biragorana. Urajya kunzanira agakamba kwa ba Kamana, ubundi unzanire hano. Mwana we, ibiceri byanjye birihe nashyizemo hano? Abana b'iyi minsi nabo baragorana. Jimmy zo mwana wanjye. Karame papa. Ngwino hano ubanze umbwire ibintu mwize, nsobanurire neza kuko ndabona ntabwo ndi kubishoboka. Nari ngiye kumesa inifomu yanjye, dore ipantaro ntabwo isa neza. Tebuka hano. Ubanze umbwire. Ibintu byose mbona byanditse ngo repadanse. Iki kimeze nk'ikijumba se ni iki? Ngwino hano mwana wanjye. Ngwino hano rwose. Sobanurire pe, ntabwo ndi kubimenya neza. Tebuka. Ako mwana wanjye usigaye uranambesha. Ejo bundi Gatiku yambwiye yuko wagiye kwiga si wagerayo, ntabwo wagezeyo mwana wanjye, ntabwo wagezeyo. Akata arambeshyera. Ntabwo wagezeyo, makuru ndayafite. Kandi nagusanze muri cya giti wicaye munsi y'umwembe ku nzira yo kwa Gataje. Arambeshyera. Njyewe ndiga kandi nzi no kwa Noza no kwa Gatashye kiriya giti ntabwo nigeze nyicaramo kuva natangira ishuri. Nta na gakeya ndicara mwa kiriya giti cyo kwa Gatashye. Urimo satanisha ntabwo ari gusa. Arakubeshyera mwana, arakubeshyera koko. Uvugishije ukuri buriya arakubeshyera. Kandi ibintu byose ndi kubona hano ni ibintu wajya ugashushanya ukaza umbeshya ngo wavuye ku ishuri. Mwansobanurira kino ni igiki? Icyo ngicyo nyine bite isoni se nangwa amati. Ni isomo twari turimo twigaho rya Brutus ritwereka uburyo inyundo igenda ikinjira mu gikuta ikagaruka, batwereka ibirometero igenda mu masegonda. Hanyuma se ntabwo ari gusa mwarimu ako urambesha mwana, urambesha. Ntabwo nakwizera yuko ujya kwiga ukagerayo. Kandi ejo bundi mwarimu yambashije, yamamagaye ambwira yuko udaheruka kujya ku ishuri, ntabwo aheruka kukubona. Rero urumva ko umbesha. Barambeshyera papa, barambeshyera. Ntabwo nigeze nicarayo pe, barambeshyera. Uzambara agakanzu dore ko wambaye ipantaro. Njyewe reka nkubwire rero, none se ko mbona wanditsemo impapuro eshatu zonyine kandi umaze kwiga ibyumweru 3. Uzi ko buri cyumweru wandikira ku rupapuro rumwe cyangwa mwana bumbeshye. Oya njyewe umbeshya, reka nkubwire umbeshya. Cyane by'iyi minsi nabyo biragorana. Umbeshya wowe ukaza uncurika ubwonko kuko nabaye umushaza. Njyewe nije mbere yawe sha. Uzi umbeshya ntasoni. Cyane by'iyi minsi nabyo. Urajya kunzanira agakamba kwa ba Kamana, ubundi unzanire hano. Mwana we, ibiceri byanjye birihe nashyizemo hano? Ishati ko nyikuye hariya, ibiceri byanjye biri hehe? Ndagira ngo umpe ibiceri byanjye, dore ni aha ngaha mpera norora ikirumbo. Biri hehe? Ibiceri nabisize muri iyi shati nkaba mbibuzemo none aha ngaha. Ndagira ngo bimpereze. Ntabwo rirema. Dore kabiri. Tumereze ibiceri byanjye vuba vuba. Ntabwo nabyihanganira. Vuba vuba na bwangu. Maye nka kibaye ikigoryi noneho walahi. Ndakibaje kimbuye kibuyago. Mbare kabiri mwana wanjye, mbare kabiri wabizanye. Utongera kugaruka muri uru rugo utamenera ibiceri byanjye. Nzatunga igisazi ntunga iki ntazi umwana wanjye kutananira kwe. Nakumiro nunguri. Ndatunenzwe ndakunda guhahiye ushyize mu ruda rwawe dore yuko n'utubaraga twanjiranye two kuba ndi kwisha ko gushakisha ndimo ndasaza nawe ukaza unsahura mwana wawe uduceri twanjye nanazemana nkuragakamba ariko mwana wawe aya marira ndi kurira azagukoraho mwana wanjye aya nguzapfa imburagihe cyakora nutanzanira amafaranga ntabwo dukiranuka. Kwa jina la Yesu undebe. Kwa kirombo nabyaye ikirombo pe nabyaye ikirombo nabyaye ikirombo.